Cheetah Magic. Ngo ngaciye ahangaha ngo hano numva navuga ngo babikura ng'abakobwa se nguranga bikura no mu burayi uburayi bwakije ndi nyine byumbwira umuntu waciye ubwo burayi bwakije cyangwa abo bagabo bahaye amafaranga akagira ibyo agiraho yabigira bike by'iminsi ibiri bikarangira niyo mpamvu nkubwiye ikintu cya mbere ibanga ry'ubukire ibyo bintu kuna abantu bicangwa nabandi aho kujya bamfashe twirukankane umujura bavuga ngo ikiwe ngo ruzine burgeze kwiruka guskariwe mugiye mana ubazi ngo disi zikuri ngo gukomana ngo uskariwe ngo mana ni cyiza ndi kubaza mwafatiye umuntu mwakabye mwumfate n'umujura yewe nkumva kuntu kivuga. Ejo bundi ndi kuganira n'umubyeyi witwa Ingabire Marie Immaculée no mubyeyi ukomeye cyane mu Rwanda mu nzego z'ubuyobozi akora mu kigo cyitwa Transparency Rwanda International. Amurugero kuri wowe uburyo akunda filime zawe n'uburyo bamwe babiheraho bashaka guca intege bakwitirira bati etage hari nk'ukuntu uri kuzamuka sibyo mu buzima uzakora ikintu ku buryo wenda uzkurara umuntu wubashwe umuntu dutinya nta n'ubwo nzi kagera filime y'Inyarwanda kumva rero nanzi mana yanjye numvisha ari ibintu birenze none ikintu kirushijeho ndamukunda asante warakoze waramvuganiye umuntu wanguze basi Cheetah umuntu ubara diaspora oya nashaka niyo atari mu diaspora nashaka mu Nyarwanda umuntu umva aranguze ni 500 naze hano oya facture direct azavuga ngo narakuguze ashira la comment umuntu wese wanguze. Cheetah Magic. Reka ngusuze kandi nkwifurize kumererwa neza uri kureba Cheetah Magic. Nizere ko merewe neza, nizere ko watangiye neza icyumweru, nizere ko cyawe gihire kuri wowe. Ushimira Imana niba byaragenze neza, niba bitaragenze neza muri iki twatangiye, uyitura isengesho, uyisabe ko izaguha ibyiza kandi uzabigeraho muri iryo sengesho. Kandi wibuke gukora cyane. Twasuye Mutoni Asia. Umeze neza Asia? Meze neza Koga mwiza cyane. Asia Mutoni. Cheetah nawe umeze neza. Merci. Mana baye papa mwiza kabisa. Nyine uri kwitegura kubyara. Iyo baye papa n'umuntu wakuze mu bitekerezo uri kwitegura kwibaruka n'akabebe. Asa neza cyane. Kwe. Nibyo se? Oh, asante. Awamenya. Niki gituma Asia ahora ari mwiza cyangwa bigenda gute? No gutinya Imana no kwisenga cyane. Ikindi no kwiyitaho. Ntabwo reka kwitaho ngo use neza. Bananitayo kandi. Nisi tagerageza na zoominge. Oya. Koga wiyitaho. No kwitaho mvuga. Ko mu buzima buhendutse. Ugaseka neza sorry sinzi umuntu mamagaye mu mbabarire. No muri long distance. Long distance urarikije. Ubu burije. Na ambassadeur wari uguhamagaye. Nawe. Reka ndabizi narye. Nago ari izina Cheetah do. Suje ngo ndakubesha. Reka tureke nimero sani yanjye. Uri kumbwira ngo abandi umukobwa ushaka kumera nka Asia ni gute akwiye kwiyitaho? Kwitaho byambe navuze kugira ngo ube ngo kugumusa neza uri mwiza cyambere we no kwigira ikizere nyine kumva kuri mwiza nta n'umuntu kurenze byandi kujya kumbura ngo sibunda ukumva kurenze uri mwiza. Icya kabiri ugasenga cyane. Iyo usenga cyane Imana iguha ubwiza burenze bw'abandi bantu batekereze. Cheetah uri ko ndi mwiza cyane. Yego yuri mwiza rero Imana igubwo Imana bura niri kukwereka ko ndi mwiza nabandi niko babona ndi mwiza cyane. Robert se ko nabonye atemera neza. Robert niyo muntu byemera cyane we nasabe. Nuko mugiye kumurongora. Inde Tokashtan. Ibyo bintu ni ndabigisha ngo Tokashtan ni muri filime ariko ni umugabo rega Robert ni umugabo ariko ntago namurongo se nge ndarongora. Ariko none se umwegukanye byakwitwa ngo iki? Eh? Umwegukanye.
namwegukana gute se mfite uwanyegukanye bane bandi bari kuvuga cyane mfite umuntu wanyegukanye Marina nuko barabonye mu mashuka bari kugira bari kugira gute bari gukora indirimbo bari kubyina birase yari indirimbo karimo yega baranje gukora indirimbo bagira uko bigenze bashimiye Imana ngo Imana wakoze kuri uyu muzigo dusoye Imana iwuha umugisha usoke neza namwe iyo musoje filime niko bigenda oya twe dora kandi dora usese buri episode wajya urishe ntagatari episode irangiye wawushimira Imana agashimira mugenzi we wabivanje nashimira yakazi nashimira yakazi nashimira wabishimira yaka oya wabivamo uzima filime utashimira se buri kanya nuko mutugira episode nyinshi ntabwo wabivamo washimira ukaru turirimba ko ubiri ibyo yaba iki n'iki ibyo nabyo mvuze Imana imbabarira none uravuga ngo nkwe hanyuma Asiya n'ubwa mbere duhuye muri 2021 mu kiganiro kucyonyenze cita oya ni Asiya watwana ibaza imyaka yose n'ukuri umwaka ugiye kurangira gukorana ikiganiro nka mwakushize igihe nari mfite umusore waguri bagushushanyije iyi foto iyi ngiyi isharo zabaye nyinshi iyi ngiyi umunsi bagushushanyije wabonye ako wabonye n'indi umukuru wayo rero ntabwo isanzwe nayo ni mukuru wayo banze mbere ku munsi w'iyi foto nibwo Asiya twaherukanaga musore witwa Sugira yagushushanyije mbwira rero nibiki bishya kwa Asiya ibishyashya baza kugwa nabonye ibishyashya ni byinshi ibishyashya dufite filime mfite filime nyinshi kuva icyo gihe nakozemo filime nyinshi mfitemo Gatarina nkaba nazanyemo n'umurundi kazi Fanny Lavine nawe tukaba turi gukanazi kuyaga n'imfura n'umwana mwiza cyane indabo ntabwo nabyumvise ntabyo numvise amashugwe iyi ni ishugwe murakoze amashugwe ariko se ibyo bintu we nasabe mwiharije n'ibiki ubu nawe wabona uvuze ngo yamucumise n'ibiki ibyo bintu ukabivuge ibintu byo kugira gute ibyo kwikingiza ngo wakicumitisha inshinge rero ntabwo ari byiza nuko mu kirundi niko bigenda nk'umuntu yakujomba ikintu abakigucumisa kujomba nk'uko umuntu yakujomba urutoki yakubwira ijambo ribi ritagushimisha unagucumisa amajambo umaze gucumita abantu bangahe oya nyine mbwira abantu umaze kujomba urutoki najomba urutoki n'umwe nta n'uwo nigeze mbwira ijambo ribi umugore wawe ntabwo nta jambo ribi ntabwo urambwira ijambo rimwe ntabwo uramujomba urutoki mushaka biki nta nubwo ngira za vaccine ngo mbe namu urushinge arahirwa ariko umeze neza Robert n'abandi basore bafite ishingiro kabisa wavuyemo sha Robert ari kubye Robert ngo mana we uso munera ubwoba kubera iki Robert agutera ubwoba tuva ngize n'ikibazo nikundira Chita Magic urakoze cyane hanyuma Asiya uyu mwaka wa 2021 turi kusoza tugeze mu kwezi kwa 10 hasigaye amezi ubwo nabiri kunguko twaragutangiye no mwaka wabereye gute Asiya ukurikije wenda uko 2020 yakugendekeye cyangwa ibyo wateganyaga mu mishinga yawe umwaka wangendekeye neza cyane wabaye umwaka w'ibisubizo umwaka wo gukora cyane wambere umwaka ntateke undi wabanjije wambere mwiza cyane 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 none uyu uri gutsindagira urabona wahinze ukaza none uri gusarura umwaka wambere mwiza cyane ariko ndacyafite urugendo runini cyane rwo gukora cyane hari projet nyinshi mfite zo gukora mfite imipa uko ibintu bigenda babyiza ugira akazi kenshi ubu mfite urugendo rurerure
nibwo ndacyakomeje ndacyari gukora cyane kugira ngo noneho plan z'uyu mwaka dusigaje iminsi mike byuze njye nshimira mvuga ngo umwaka 2021 wambereye mwiza cyane koko. Ni iki cyakugoye muri uyu mwaka ko byagenda kose lockdowns za ibyo byo kuguma mu rugo gukora mu buzima bumeze gutyo byatanye umwaka ushize 2020 ngira ngo gato ya Rwanda Movie Award mu Kivayo bahatangiye gushutinga filime birabagora mwari muzi ko uyu mwaka uzagera byararangiye byarangiye 2020 ni ibihe bintu byagoye Asia mu kazi hari Asia Safaris hari Asia Films nka Gatarina Bolingo ni biki byakugoye uzi no kutubwira so donc aho wakuye motivation ibintu byumva ko covid nyine ibintu bya corona biza byateye impinduka nyinshi ari byinshi byangiritse nyine ukuntu twactingaga kwakinaga ntago ariko twakomeje uko Asia Safari narahombye ugihombo gikomeye cyane ariko ntago nacitse intege kuko ikibazo cyangwa igihombo ugize kigutera kiguhisomo gukora cyane kugira ngo ejo usigemo uzibe cyacyuho washizemo nimba nahombye hano ngomba gukora cyane muri cinema kugira ngo byibuze cyacyuho cyagiye muri Asia Safari kivemo ahubwo none ngira hano ndi kubalansinga bigende ibintu bya corona byambere imbogamizi nyinshi nagizemo igihombo nagiye mpura n'utuntu tutandukanye tutari twiza imodoka yanjye yagonze moteri banyibye nyine aho icyangugu nari nagiye icyangugu nkigera ntaragera nari ngiye kwambuka ngiye Bukavu nari ngiye hari filime twatugiyemo yaba urabazi abatipe bakinira Bukavu b'abanyarwanda kandi basungura nawe azwi cyane mu Rwanda nari ngiye muri Bukavu no mu Rwanda arazwi ni umunyarwanda noneho ngenda ndi bugiye kujya i Bukavu ngeze ku mpaka nsanga umupaka urafunze ngaruka nsubira inyuma ngeze ahantu bita ngo Dirac imodoka igonga Dirac imodoka ibigonze moteri ni Kamembe hagati uvuye ku mupaka ubwo urumva ibyo nari ngiyemo nuzi ntago nabaye nyambutse nagomba kwisiga ku mupaka nkambuka ngeze hakurya ntarambuka nsanga burije bigeze 12 banyangira kwambuka baravuga ngo genda uzaze ejo mu gitondo mbansubiye nje kurara Rusizi nijyame mu gitondo mbyuke ngira ndikwe n'abakinnyi najyanye abantu benshi tujyanye muri iyo filime nyine mu gihe turi tugaruka muri Rusizi imodoka igonga moteri umva nawe urabizi none kubona moteri ijoro urumva breakdown kugira ngo ikureho ni ibibazo mu gihe nyine aho ngaho ahantu twasize ngo kuko abasazi imodoka yanjye ntegereje ngo ndebe ko nzabona ukuntu imanuka i Kigali ngiye kureba abantu abasazi n'ahandi abantu cya giti ngo abantu bahobera ngo kingo kimara ngo Robert nibyo iki kintu kibahe kukadashya ngo hari igiti ngo muhobera ngo bikaba birangiye imikasiro yose ikagenda abanyacyangwa bashobora kuba baragihobeye kuko nyine Robert wanatarajeje nuko Robert jubana ngo kukivura imyaka n'ibindi byose bujuru nawe urebera kuri Robert nuko ngo reba ngo yugize ngo kuri yango urumva cita mugende kujya kureba rero imodoka yanjye mu gitondo bukeye kujya ndebe imodoka ndebe ko nayisigaho ngaho nkahita nambuka nka Bukavu none nkazabyuka ejo mfata breakdown igarura i Kigali babanshapuje telefone niho harimo contact niho harimo amafaranga nakwishyura niho harimo buri kintu cyose uwo munsi ndabose none ibintu biri kumberaho icyangugu ubu nsigaye ninyi icyangugu kandi ni iPhone 12 Pro Max yes. cyane nahise mera none nayirutse uziko nirutse umuntu yaje yinchapuje ndamureba mwiruka ariko kuna abana nambaye ikabutura
yitiriningi nyine kwa kundi umuntu abyukira muri siporo ikabutura na t-shirt nyine kwa kundi ubyutse umanutse gato rero imodoka mfite nsubirayo ntabwo nambaye ikanzu narirutse uramufata se namwirutse ngiye kumufata arankwepa akati ndanakwepesha abantu ikintu cyambaje n'ukuntu batamfashije telefone yaje kukugeraho gute ubaza abantu aho kugereka amaye mvuga ibyo bintu kuna abantu bicyangwa nabandi aho kujya bamfashe twirukankane umujura bavuga ngo iki we ngo uruzine burgeze kwiruka gusa ari we mugiye mana ubaza ngo disi zikuri we gukomana ngo gusa ari we ngo mana ni cyiza ndi kubaza mwafatiye umuntu mwakabye mwumfate n'umujura yewe mwumva kuntu kivuga nguzikare igitesi burya ibaze ndifite ibibazo ndikurira bantwaye telefone bashobora bari bazi ko ari filime uri gukina birashoboka amaze mwamfashije umujura ndavuga se mwambare mukafatira umujura ngo kumana nguzikavuga ukuntu avuga ariko avuga muri filime ndavuga se ngo none mbona babaye benshi baje kunshungera ubwo se ubwo mwankurikira wa muntu wambaye umupira w'ubururu bakajya bamitseka bose mu mahane yanjye cya Rosine bose batangira gutera story z'ukuntu nkina muri filime z'ibiki umva baranyuzura noneho ndaje mbibonye mitaniruka nisubirirayo birancanga noneho kugenda mbandabiretse kujya Bukavu mbandabikanserinze ahubwo ntangiye kwita ku modoka ubwo amahirwe numa wa moteri barayibona nyohereza i Kigali bayishyiramo barayihindura ubwo byagutuye nk'amafaranga menshi cyane noneho telefone ndiheba ndavuga iPhone yanjye ndayihebye nditahira mu gihe ndi mu nzira ndi gutana umva telefone nahamagaye ngo nahamagawe na Aizo ngo warije muri phone yanjye bari triple C bashamo code sinzi ukuntu haba hari ama nimero hari ibintu bya ama emergency call sinago nje neze mbishaka suzukuru byikoze harimo ama nimero bagiye barebamo babonamo nyine nimero ngayizo pronouvera mamagaye ngase babuze phone yawe ndavuga nyina ibuze ngo ufata no nimero ngo hari umuntu uyifite mamagara umuntu waruri wayikuyemo ngo bora mushirenga aje gukuramo niki bakuremo code yes none habonye ko bitavamo atahamagara arambwira ngo urongoye telefone yawe yego turavuga ndagashamanira nkunda muri uyu mwaka wahuye n'utubazo rimwe haje lockdown batangiye shooting baneye n'urushinge ndwara baranyingiye mitandwara menya mfite udusemburo duke yego baneye urukingo twinshi se ntabwo mbizi mfite duke cyane twinshi uzi kubitandukanya se nyine iyo bagutera urushinge ukarwara ndiba nk'urukingo rwa corona abandi ntabwo barwaye njye nase njya mu bitaro dufite udusirikare duke cyangwa n'abasirikare hagiye baba hari ariko nta mbaraga bafite ahubwo cyangwa batinya ibyo bishinge mfite twadasa utwara udukino imibiri y'abantu ntabwo ikora kimwe hari umuntu uterwa urushinge akumva ari ubuzima busanzwe hari n'umuntu uterwa urushinge agahita amera nk'ufashe konji iminsi nk'itatu kubera ko muri wowe ubwawe urabitinya ntibabishaka nanjye none mba nagiye nishizemo ko bindwaza ndanabitinya barumva ruri bumbabaze nyine ibintu nk'ibyo abantu benshi babona Asiya ubuzima abamo guhora yisekera yimwenyurira baturiya mukobwa yagezeyo jya ubona babandi bajya baduhamagara ngo wamuje na Asiya mbona ko ibi nibi rwose nanjye yampindurira ubuzima hari benshi ariko nawe urabizi ko ari abantu baguhamagara Asiya rwose reka manze nkubwire ni benshi kandi ni nabyiza ndabishimira kubona hari abamamagara ariko mu by'ukuri ntabwo umuntu aba aragerayo burya wakwikoreza imitwaro umuntu aba afite nawe ubwawe wavuga unanjye arabona nifuza kumera nkabo nkora cyane ndara ntasinziriye kujya ngira icyo ngeraho sibyo rero ariko ibyo ndimo ubuzima ndimo ndabushimira Imana kuko ni nayo ngejeje aho ngeze sibyo rero abantu babamagara rwose
nimwumve ko nagezeyo. Asiya benshi bagufata nk'umukire umukobwa nkawe wa muri etaje wa mu buzima bwe ndanakize ariko ndanakize ukora projet ya filime nta nguzanyo nta madeni. Ubukire bwa mbere ni ukunyurwa mu mutima wawe ukumva kunyuzwe. Nyine nibyo nkubwira, ubwo bukire ni ubwa mbere, kumva kunyurwe duce ufite unyuzwe. Ndanakize ariko nose rero ntameze neza. Ibanga ry'ubukire bwawe rero, hari abandi bakobwa bumva ko iyi sinema mukora ni ibintu byo kwiyerekana gusa biraho nta kintu kibamo, kandi wowe niko kazi kavuyemo ibi byose. Ibanga ry'ubukire bwa Asiya cyangwa uko wabigezeho ni gute wabigezeho ku buryo n'umukobwa w'umujene nawe yahita yumva ko bizakomeza bizashoboka? Ry'ubukire bwa mbere ni ugukora cyane, ni ugukura amaboko mu mufuka, ubunebwe ukabushyira ku ruhande, kuko iyo ukoze cyane utera imbere. Ntibazakubeshye ngo aciye ahangaha ngo numva navuga ngo babikora nk'abakobwa se ngo babikora no mu burayi. Uburaya bwakijije ndi nyine ujya umbwira umuntu wawe ubwo buraya bwakijije, cyangwa abo bagabo bahaye amafaranga akagira ibyo agiraho, yabigira bike by'iminsi 2 bikarangira. Niyo mpamvu nkubwiye ikintu cya mbere, ibanga ry'ubukire ni ugukora cyane ariko apana utikoresheje, sibyo? Nimba wowe wumva ko ufite ubunebwe cyangwa ukajya utinya ikintu, kandi ikindi kintu ni gutinyuka. Iyo utinya utigira icyizere gusiruguma hahandi hasi, ariko nuvuga ngo iki ngomba kugikora, ngomba kugenda mu modoka imeze kuriya, uzakora cyane kugira ngo nuvuga ngo ndashaka kumera nka Asiya kurameze, ntabwo uzaseka ngo byizane, ntabwo uzasirenga ngo byizane, uzakora kugira umere nkanjye. Nanjye hari ibyo nakoze kugira ngere kubigeraho byarakoroheye, ntabwo byoroshye. Uranzi kuva kera uburyo nagiye nzamukamo gake gake, urabizi. Yego n'ubuzima nabagamo kera, kandi urabuzi kuva kera. Urabona ko ari etape barita, ntabwo wavuye iwanyu ngo uhite winjira. Tureke n'ibi, nta nubwo mu myaka 3 ishize nari meze gutyo yenda ukomeze, usibye ko ntanakeneye kubaho gutya, nyine gutera imbere. Ubu ntabwo ndatera imbere, niyo mpamvu nkubwira ngo hari icyo ukora kandi ntiwihebe. Nanjye hari ubuzima nabayemo, urumva nimba njye naravuye narangije kaminuza mpita njya kuba mu nzu tubanamo n'abakobwa b'inshuti zanjye, twakodeshaga twatangaga 30,000 inzu ya 30,000 urumva turi batatu, turi 90. Urumva nose rya ngo nike sinda aho ndanje 17 16 igutu 16 maze kuzidega natwaye cyane. Natangiye ya mbere nayitwaye muri 2014 2015 ndayitwara 2016 ndayitwara 2017 nazitwaye inshuro nyinshi. Ariko izo award se hari n'ijana bamaye award ara amafaranga baguhaye amashimwe, none warushije abandi bakobwa mu gihugu hose. Nose ibyo ngibyo hari ahantu bijyana bakaguhemba, none se iryo shimwe no kuba warakoze. Rero no gukora gutya ukora ukavunika, hari andi mashimwe mbona. Uravuze uti mbere yuko bigenda neza abantu babona gutya bavuga ko byagenze neza, ariko wowe twaze ko papa arifashije, nta kibazo iwacu tufite, n'abantu bifashe, navukiye no mu muryango mwiza. Ariko nukuri ko Imana ngereka mubwira na kaminuza imyaka 2 narayirihiye nta kapapa n'igiceri cya 5 muri RTC. N'ubuzima nagiye kubamo ubwo bw'amageto n'ibiki, ubwo ntangiye kuba mu buzima nibanye nyine, ntacyo nabakaga. N'ubu ngubu urumva ko mfite papa na mama, sibyo? Nanabakize cyangwa umunyoheza amafaranga, buryo umwana ataravi waba atararongorwa ubukira umwana w'ababyeyi. Niyo mpamvu ushatse nakanga no gukora nkava n'inzu nkayifunga, stress zimbo zo kwishira ifaranga bingana gutya muri ino nzu, nkagenda iwacu bakandera kirahari n'ubujyayo, nkagenda bakandera. Ariko nibajya kundera ntago nzakora, nzagambana ubwana mu mutwe. Mutoni Asiya mubona mwebwe mwumva ko yanyuzwe cyangwa yagezeyo? Ntabwo yagezeyo kuko ubuzima aho butwerekeza umunsi ku munsi urashakisha ugakora, ejo bikanga, uyu munsi bigakunda gutyo ushakisha gake gake. Mbere yuko bigenda neza, ni chapitre y'ubuzima wabayemo bwari bukomeye ku buryo niyo ukoreye $1 rimwe uvuga uti hashimwe Imana yatumye mva hariya, cyangwa se amahirwe ngira nyine nshimira Imana nuko ntizimba mu buzima bubi bugoranye, nta na bumwe, kubera ko urumva ntabwo navukiye mu muryango
usaba umunyu niko nabivuga ndangije nanjye nkunda gukora ndi umwana buriya natangiye gukora mfite imyaka 16 nibwo natangiye gukorera amafaranga 16 ans urumva wishe gihe wakoraga iki nigaga muri STH nigaga mu wa 4 batari mu wa 5 nkajya njya guseriva twari tujya gukora ibirakana na ba Rocky n'abandi Rocky mwariganye twarikanye na Rocky baba ni benshi na ba Diaro narye ni Kanombe DJ Diaro ku murindi urumva twabaga dufite ibiraka utwo najyaga mba supervisor muri bino bintu byo kwita izina ubwo ba protocol nkaba supervisor nkayobora bakama nka team y'abantu ngomba kujya kuyobora nkatana nk'ibihumbi byanjye 50 mu minsi 2 urumva natangiye gukora amafaranga ndi umwana 50 minsi 2 ego kumana nabatahaga ku ishuri urumva nkari ibibazo nikemuriraga nkigura utwo tuvuta bakagutinya urumva rero ntangiye gukora mu wa 5 nakoze Serena Gisenyi muri vacances nakoze stage barananyangaje nuko nahise mvamo nkomeza ishuri mu wa 6 narangije kwiga ntangira akazi muri hariya muri bira bya muri Rainbow nanakina filime urumva natangiye gukora amafaranga ndi umwana urumva niyo mpamvu rero umusaza umbwira iki kitambwira iki nta kintu wazumbwira umuntu aba yarakoze sibyo nari umwana iwabo bahereza nose wacu n'amagarisha de poche papa yamaga amafaranga menshi cyane kujya atazajya no dusore tuyaneretesha ariko sinajyaga nita kugigeze bibaho ntabwo byigeze bibaho no bibaho biki ku musore yaguteretesha cash ariko wenda ntabwo byabura umwana umukobwa amprise umukobwa nyine ntago bishobora kubura ko umugabo yagushikisha amafaranga ariko ugize amahirwe ibya bintu byose ko byibonera iyo ubonye sura yakana cyangwa ase cita biterwa n'uburyo yamayemo uyishuka ameza amafaranga nayanga nk'amadolari nka 500 ni wame igihumbi nta cyeme kwambwira ngo asitira amafaranga ujye kurya ntayarya ariko hari ibindi uri kumbwira ngo ngo bigenda biteye ibyo byabikubye ibyo ntabwo ariko nta muntu upfa kubivuga direct ashobora kuyaguha wenda kazabe gusaba imuhoyereze iyo bibaye hose yabisabye gusa ubwo wamukorera iki ubyitwara mute nkabe ntabwo nzi ukuntu kubera yuko hari abakobwa hari abakobwa bo noneho bagira icyo bakora nta n'idolari na rimwe yabonye reka manze nkubwire ibyo bintu buri wese agira kataza babikoramo nyine ya ukuntu hakanira abagabo cyangwa uburyo abemeramo ndavuze ukuntu wahakanira hano kuri kamera si uko si hari uwarenga kunyara amafaranga akajya kumuhakanira mu mbabarire ushaka gutanga amafaranga yohereze mwaribi niba ari gutera umushinga nimba ashaka umunandemere ariko ibyo kumbwira ngo ibyo kukubwira iki ibyo bindi wapi ejo bundi ndi kuganira n'umubyeyi witwa Ingabire Marie Immaculée ni umubyeyi ukomeye cyane mu Rwanda mu nzego z'ubuyobozi akora mu kigo cyitwa Transparency Rwanda International giharanira guca ruswa n'akarengane ariko by'umwihariko mu biganiro bye ashyigikira cyane abana b'abakobwa ndetse n'abagore biteza imbere mu mishinga yabo twari turi kuganira ku bindi bitari entertainment ari kuvuga uburyo muri iki gihugu hari bamwe basubiza umwana w'umukobwa inyuma haba mu mvugo haba mu ko akora cyangwa mu ko ameze bagamije kumuca intege mu byo akora amurugero kuri wowe uburyo akunda filime zawe n'uburyo bamwe babiheraho bashaka guca intege bakwitirira bati etage kugira ngo ikiganiro nakikweretse ati etage abamo se abagabo bazishyura aturira rwose nuko mubone yagiye hanze yabagiye muri ibi nibi mbere na mbere kira kiganiro wacyakiriye gute nurira mu byeroza kumutubwira mbere na mbere cito wakoze cyane ntabwo nabibonye ariko wabinyeretse numva kirekire ariko urumva ikintu ubonye ikintu kumva hari nk'ukuntu uri kuzamuka sibyo mu buzima uzakora ikintu ku buryo wenda uzkurara umuntu wubashwe umuntu dutinya nta n'ubwo nzi kagera filime y'Inyarwanda kumva rero nanzi mana yanjye numvisha ari ibintu birenze none ikintu kirushijeho ndamukunda byandi wumve ngo ni role model wanjye nkunda umuntu uvugira igitsina gore sibyo struggle duca mu bibazo byinshi duca nakubwira ngo ni mu nzitizi zikomeye kugira ngo umuntu agere ahageze n'ugira ngo ni ibintu biba byoroshye nagaruka ngo wenda ngo tubaye mu buzima kugira ngo ugere aho ugeze
wahuye n'abantu benshi baguca intege, wahuye n'abantu bagustressa, ushaka abantu bashaka kugusubiza inyuma, uhuye n'abagabo bashaka kugutesha umurongo, urumva duca mu bintu byinshi sibyo, tutibagiye n'amagambo y'ahanze. Ariko kubona yicara avuganira abana bari n'abategarugori ni ikintu cyiza, byibuze no kuba atekereza akajya ureba n'izo comment abantu bari kuvuga ngo Asiya wahanaha ibyo bigejwe n'abagabo, akumva biramubabaje, ni ikintu cyiza. Ndamushimira cyane mama rwose, asante warakoze, waramvuganiye kandi ni byiza cyane. Akomeza tuvuganire, abantu bazajya bamenye ko abakobwa dushoboye, koko turashoboye, twakora n'ibyo umugabo atashobora. Nuko abantu badupinga katubonamo intege nkeya, kandi turashoboye mu by'ukuri. Urumva turashoboye Chita. Sinzi nari kuvuga uburyo umwana w'umukobwa ugerageza umushinga wese najya agera naho byananirana ajya mwegera, kuko kuri we muri abana be mwegera. Nukuri uzi ikintu cyambe umnyumuze nawe, nukuri hari nk'umuntu muganira ide aguhereje n'ibiganiro byubona byubaka, uburyo aganira, uburyo kandi ababazwa nabo nyine ujye ubona ko ababajwe n'amafuti. Kandi ikintu cyambere agashimishwa n'umuntu ukora cyangwa umuntu witeje imbere. Ni ikintu cyiza, dukina abantu dusapotinga nk'abariya badutera ingabo mu bitugu, uba wumva ukomeye. Nkanjye ubu ndumva nkomeye, ubu njana aho ukame nka posting ndatwika umva ubusobanuro barankira, maze kubona ko nukuri sobonye ko n'umunsi Alia cool amurika filime nka biri makire yarahari yavuze uwo munsi yari yapfushije nyirasenge, aza kuri stage aravuga ati aba bakobwa abanyarwanda itanga urugero kuri Alliance, ati yarantumiye ariko nagize ibyago nagomba kuhagarara, yaje atinze aravuga ngomba kumushyigikira kuguhuza nawe niba ari ibitekerezo bikeneye kunze cyane. Kandi dukina abantu benshi nkawe, dukina abantu nk'abo ngabo muri iki gihugu cyacu. Abakobwa dufite byinshi twagakoze, dufite imbaraga, dufite ubushobozi, dufite ibitekerezo. Urumva twava n'igihugu tukagigeza ahandi, twateza imbere abakobwa bagenzi bacu, tukabavana hamwe tukabageza ahandi. Ariko ducibwa intege cyane, ntabwo abantu bashaka kudutera imbere. Uratera imbere umuntu umwe ngo biriya bintu yabikuyahana, ese ubundi nimba biva no mu buraya mwe ntago muzaho buba, ese ubundi abindaya byakije nibande ibiganiro ngwese ngwese ya mu meeting ndaya mwamuhanga suko se umuntu wanyishuye naza bivuga, umuntu wanguze basi Chita umuntu ubara diaspora oya nashaka ni atari mu diaspora nashaka umunyarwanda, umuntu umva aranguze ni 500 naze hano oya facture ireke azavuga ngo narakuguze ashira la comment umuntu wese wanguze umuntu waguze Asiya cyangwa umuntu uzi neza ko ibyo akora atabyigezaho ngo ntabi avuga ati ni ngiye ubikora ngo ese umfite iki ubu ko muzajye ni mara kambihorere uzi imishinga mfite uba mu isi rero ibami ibyo byose rimwe urahindura building wari utuyemo, wagura imodoka, watangiza company y'ubukerarugendo, bati babagabo bakomeje kumenamo, wajya gutembera Dubai, wajya muri festival yagiye sha abanyamerika baragiye kumutereta nk'ubu ugiye kujya muri Amerika festival ngo abanyamerika bagiye kunireta, ubu ndi gukora master class yabo online nje kwicuza no ahubwo menya ntabwo imipaka abagabo banje ko akaze akomenya ndenze ucururiza muri Amerika si wabamo kwiriye kuba muri ingi y'u Rwanda wenda cyanimuka ndava muri Amerika nimuka igishoro cyawe ndetse ndava muri Amerika no ngura shatu ya danje ifite na piscine. Hanyuma ubaho ubuzima bwamo ibyo byose nk'umwana w'umukobwa ushaka gutera imbere, ariko none harimo abantu bavuga bacana intege. Niki kigukomeza rero ukavuga uti baravuga ko nkora ibi nibi nge ndabizi ko atari byo nkora, nkwiriye gutera imbere? Niki kigukomeza? Ikintu cyambere kinkomeza nuko muri ngewe mba mfite intumbero icyo nshaka kugeraho, noneho nka focusinga cya kintu kujya nzakigeraho koko, kubera ko bano bose bakuvuga noneho wateye imbere kurushaho, noneho barasara baburi iyo bagera fa noneho ese azaguma avuga abagabo gusa, noneho bizava mu bagabo bavuge karoga bavuga baragiye kuzimu arumva. Ariko ikintu cyambere kirya kibabaza wa muntu uhora ukugirira ishyari, uhora uvuga ko wagiye mu bagabo, uhora ubibona ko wagiye mu buraya, ni ugukora cyane ukamwereka ko byavuze ari zero.
wabona mwiza uri umukobwa akobwa ati buriya aritukuza witukuje se wazajya ugashaka mukoroga aho bazigura naho uzi abantu ntago nzi ikintu kibanyura umukobwa yagabanyije kwituka yagabanyije bajya bakayigurira mukorogo bayobera haniba ibintu kuki abantu bagira amashyari ntigute nge ntago nzi umuntu wateye imbere ngo abantu bamwishimire ahubwo bahora bababaye ibiki bite igiti kirimo imbuto nicyo giterwa mu suko se nibaze bantera amabuye bisoromera ariko icyambere uyu mwaka ntabwo ari wa mbere utangiye kuva mu Rwanda na kera za 2000 na kangahe nge navuye mu Rwanda kuva kera rega nanubwo ejo na mbere yaho nagiye muri Egypt muri festival mvayo nagiye za Dubai nihese nagiye Zanzibar rega nta hantu nagize cyane kwicuruza niwe rwakashoboye ahubwo menye nabibona naho ko naricuje ke ariko sina usabira abantu bavuga ko nicuruza nge baramba numva barasaze ubuse bazabona ibihembe ngo bazavuga ko ari ngo nagiye kuzimu ibihembe bereke nandi bereke n'iryo rindi ryo hejuru iri aya mahembe yakuye muri Nigeria azana hano aya mahembe namake aya niyo guterisha aba ahubwo ndasuza umuntu wanzaniza impano wasanga ari nta mashabo yitwa Butera umwana ko mbuzi nibagize nango mutwikire ariko ararihizi nabibona abimenye ko yamaye impano nziza aya mahembe wayakuye muri Nigeria na munyarwanda n'umwana w'umunyarwanda ukora ibi bintu yanzaniye impano none umuntu utarinjira mu nzu yawe nahasanga iyi design y'amahembe asaba ko mvuye hehe noneho ngase yazanye ihembe rishonga ariko ni ibintu bikomeye kuba acibwa intege n'abantu agatera imbere kandi ikigaragaza ko utera imbere nuko ukora filime bakayireba aba subscribers bakiyongera kandi bari abanyarwanda ntugacike intege ntuzigere na rimwe wumva ko nta muntu ushaka kunca intege ntibibaho n'abakobwa bariho mu Rwanda cyangwa ababyeyi ninde ubyigiraho mbyigira kuri mama iyo abonye rero ibikuvugwaho kuri social media nawe kuko bakunda za screenshots ziba ziri gusa mama wanjye ko akunda nicyo yita kubwira ntabwo icyo kintu na kimwe ajya yitaho kuko mama wanjye ni best friend wanjye anzi cyane iyo nababayeyo nishimye ikintu cyose buri kintu cyane cyose abakizi niyo mpamvu rero nta kintu na kimwe yakwitaho ku byo bamvugaho cyane kabizi sibyo rero ibi narabimenyereye kuvugwa ahubwo bituma nkura cyane kandi ikindi amasengesho yaje imbere ugasenga cyane bituma n'izo stress zose uzibagirwa ngibuka no gushimira Imana ntukayisenge byakomeye ugiyisenga ariko usubwo udashima nk'ubu ntashima Imana ubundi sinaba koko rwego ugezeho naba nirengagije wakora n'itaragutwaye kuba n'ibindi bitaragutwaye naba nirengagije nashima Imana kubera ko Imana hari ikintu gukora ibintu nawe ukabona Imana yagushima imiyaga cyane ukabona iragukunda cyane birakabye kwasi Imana unayihaye iki kubera iki nkundi gakabye kumva birarenze nyine cyane yitwa Mutoni Asia niwe ukora project zitandukanye kuri Asia Films bimutwara ubushobozi imbaraga nyinshi kubona abakinnyi mukorana umunsi ku munsi umwaka ukagera muri project nka Bolingo na Gatarina baze gukora ama seasons menshi kuva yayitangira mwabonyemo yaka mwabonyemo makuru atabonyemo ndimba tinjuga ni benshi bagiye bacamo bose kugira ngo uzabahurize hamwe ikanarebwa ni ibintu bikomeye cyane muri Seburikoko akinamo yitwa Alice niyo filime nakunda kugaragaramo cyane ya série digidigi yarakwegukanye kwa mugabo bimeze neza kuduheruka se bitaraba ubu ngubu noneho yarembeye ubu turi mu rukundo rutebwo mwemereraga kumumara irungo nk'abantu umusare basi ubu noneho wasigaye wanyinginga ntabishaka ni Asia hanyuma rero uyu mwaka turi kugana ku musozo ni ibiki ushimira abagukunda cyangwa ni irihe jambo bafitiye ku mutima turi gusoza iki kiganiro ijambo mbafitiye ndabashimira cyane mbikuye ku mutima kubera ko ibyo ngezeho ibyo nkora byose ni kubera bo badahari ntago nabandi wundi we badahari ntago naba nkora ibi byose ndabashimira cyane aho buri muntu wese ukunda Asia agiye yumva ko atera itafari mu kubaka ubuzima bwanjye ndagushimiye cyane wowe ukunda Asia ikintu mbafitiye nuko mbafitiye filime nziza tugize umwanya wo kwamamaza mfite filime nshyashya yitwa Long Distance ni nshyashya izagaragaramo ba Karfan Govinda bafata ku mavuta aba Aiza Pro
kari benshi ra ni benshi cyane Shadebo ntawe urimo oya nawe urimo urumva rero iyo filime rero ni nshyashya ngiye kwisura mu minsi cyangwa uzashyiramo wa wundi witwa Yero the Queen oya abo ngabo long distance ahubwo mbaza ngo izajyamo abanyamerika irimo umukobwa witwa Aline Gasaro ndanamushimira cyane yanteye inkunga Gasaro ni filime yakina yitwa Alice Mutoni Alice Mutoni Alice Mutoni Alice mwiganye Alice ndamushimira cyane yanteye inkunga ni umwana mwiza long distance izasohoka ryari ndashaka kwisora mu cyumweru gitaha kuko urumva nari maze kuzana umukinnyi mushya muri Gatarina Fanny ubu ngubu tugeze ku gihe cyo kubanza tugatwikira Gatarina long distance nkatayisora nkayisora n'indirimbo sumvishe ndimo ndi kukumvisha ni indirimbo yawe ni nje nyine mfite indirimbo ni filime iri ni muzike izajya muri iyo filime hako niyo indirimbo nzayise filime yitwa long distance ya Asia izasohoka mu cyumweru gitaha nimara gusohoka tuzamusura tumuganirizeho nawe byinshi abaza Gatarina nasohoye uyu munsi mu bimushizeho mukore subscribe kuri Asia Films Sabe naho yishireho we ntayo yakoze Sabe atayikoze igaragaza Sabe mwakunze Sabe mwakunze mugiye kumugaragaza Sabe nsanzwe utarayikoze nahita nsubscribe ngura akandebe Sabe ubwo yarayikoze Sabe ntabwo yambeshye biri hese nta kibazo ari network ntabwo yambeshye telefone nayireba dusohase kumusoresha abantu vuba sukusha abantu nagize vuba tucyafite ibintu byo kuganira rata kitanye narangiza tinze wese mwarangiza Sabe kandi nta muntu ujya umuganga arangize vuba akora nk'ukuntu waje kudutesha umutwe Sabe ubaye reka dushibira abakurikiye ikiganiro Asia twe turi kubabwira ko filime yitwa long distance izasohoka mu cyumweru gitaha nisohoka hasohotse trailer yayo cyangwa se indirimbo irimo kimwe muri byo tuzakibasharinga kugira ngo mukirebe hanyuma n'ama episode nayo nasohoka tuyibereke ni Cheetah Magic TV reka dushimira abakurikiye dushimire na Asia films na Asia thank you Cheetah Magic.